icya mbere urumva twabonyemo abakizwa abantu twabonaga bishimye natwe kandi ubwacu turahembutse so rero no kuvuga ngo experience bidusigiye niyo kugira ngo tuzategure n'ibindi ubutaha kandi bigende neza duruka n'indirimbo yakunaniye kuririmba igira amarangamutima menshi biranga irandirimbo kwanza yitwa gute narakwiboneye ivuze iki kuri wowe ivuze ubuzima bwanjye girageza usobanure usobanure n'impamvu byakunaniye kuririmba ni ndirimbo nyine isobanura ubuzima bwanjye inyibutsa uburyo nabonye Imana mu buzima bwanjye bwose guhera ndumvuka kugeza n'uyu munsi ni imirimo myinshi itangaje y'Imana ku buryo ituma umuntu agira amarangamutima girageza nk'ubuhamya kandi bugira ikintu bumarira umuntu kuri kente yavuye kuko nago dukora interview gusa ubwo tugira ngo niba undi zina ry'Imana ihabwe icyubahiro niki kintu wibuka ukumva no kuvuga biranze no kugira icyo ubwira Imana biranze ukumva ubarira gusa bitewe n'indirimbo mu byo Imana yagukoreye nibuka ineza y'Imana ibyo Imana yakoze mu buzima bwanjye ni byinshi ndashaka kuvuga kimwe ukagispece ukakivuga nyine ukakitubwira yampaye urugo n'abandi yabahaye urugo sheri kuki wowe njyewe biratandukanye kuko ni ineza y'Imana ntago mbibara nk'uko abandi ntago mbyumva nk'uko abandi babyumva kuko kuba byarabaye suko nari mbikwiriye kuko kuba n'abandi babigira suko hari n'abandi batabigira njyewe rero ni ineza y'Imana nabonye uravuze ngo ntago ari uko wari ukwiriye umukozi w'Imana papi se nshaka kuvuga ntago nari mukwiriye usibye ineza y'Imana amen ibi avuze uravuga iki papa eh ndabyakiriye n'umutima wanjye ndabyumva ko nanjye ubwanjye ni no mugisha mfite ukomeye kuba turi kumwe mwerekanye abana mwerekana ababyeyi ni iki mwifuriza bari abantu babagize icyo bavuze mu buzima bwanyu ni iki mubona mu bana banyu nk'abakozi b'Imana twabifuriza gukura neza no gukorera Imana neza kuko natwe tuyikorera ikindi ku babyeyi ku bo twerekanye hano bose bafite icyo bavuze ku buzima bwacu navuga ngo ni ukubashimira kandi mbabwira ngo mujye abantu nyine bajye bagira neza kuko neza isange imbere dusoza indirimbo 300 indirimbo nyinshi cyane ndatekereza zo mufitiye video ari nkeya muri kwizeza iki abakunzi banyu mugire n'ubutumwa muha abantu kubwo urukundo baberetse yaba baje n'ababuze uko baza nuko urumva dukomeje gukora ntabwo duhagaritse tuzakomeza gukora ibikorwa byinshi bitandukanye yego indirimbo 300 tugireze video nkazingahe muri uno mwaka ugereranyije ko ni nyinshi izo ndirimbo 300 twaronshinze ndibaza hafi zose zifite video inyinshi zifite video twashyizemo imbaraga video nka zingahe buriya ni hafi 300 nazo ziri muri 300 uko byagenda kose nazo ziri hafi muri 300 so turashimira Imana yadushoboje dukurikira kuri YouTube barabizi yego turashimira Imana yadushoboje kandi ziracyahari n'izindi ufite izihe gahunda ufite gahunda ko ziririmba zose ziraza mu gitabo cyane z'abadivantiste nabonye uri kuririmba nazo zifiteho gahunda yego zose rwose turazifiteho gahunda na nyimbo za Rukovu n'izindi nyinshi cyane versions z'icyongereza yego byose kandi kubona hari icyo atavuze nasoza kivuga nibyo ngibyo no gushimira abantu babanye natwe ntago dushobora kubona amagambo tubivugamo ubu nonaha ariko abantu bakomeze bakurikirana imbuga nkoranyambaga zacu tuzagira umwanya mwinshi wo kubashimira no kubivugaho uburyo igitaramo cyacu cyagenze n'uburyo Imana yadukoreye ibyo twari twiteze twabonye n'ibyo tutari twiteze Imana yakoze byose tuzakomeza tubivuga ku mbuga nkoranyambaga zacu turashimira cyane bivuye ku mutima Imana yo mu ijuru iha umugisha buri muntu wese wagize uruhare muri iki gikorwa murakoze cyane ninde wayitura imigambi yawe ninde wavuguruza icyo wavuze